abanezerewe nibahagurukira aho bari twubaha Imana dusenge urakarama Uwiteka mubyeyi dukunda reka tugushimire kugira neza kwa imbabazi kwa banye natwe izina ryawe rihabwa icyubahiro abana bawe tuje imbere y'ubwiza bwawe tuje kugutaramira turakunyinze ngo iyi gahunda uhezemo kirogoya y'umwanzi kugira ngo nisoze amahoro dushime izina ryawe tweretse ubutumwa bugiye gutambukira aha ngaha buhindure cyangwa bukize imitima y'abaravumva kugira nibahindurwa n'imiburo yawe tuzashima izina ryawe ibyo tutakishoboze bidushoboze kandi ibyo nabidukwiriye uduhangara kwizeye mu izina ryawe Yesu urakoze Ateke
Sabe, me
simbibi na ori fisuzu menane tume yuko duhagaze tuzimere umunezero ibihe bitashira nuko bisaba bimeze bityo ntimusanganike imitima ntimubarindagaze bibaye musarebe mu ijuru nuko gutabagwa kwanyu musaba kwegereje abana b'imana bange intasezeranijwe nuko bisaba bimeze bityo ntimusanganike imitima ntimubarindagaze bibaye musarebe mu ijuru Yeah.
Aiko esa je kuturu.